byatangiye ku Agasobanuye.com. Umwana ari gushinja umwarimu wumva amagambo y'ubwenge byagenze gutera Barbara je naramubwiye ngo mfite ubwa ko bisi iri bunsige ndashaka kwitahira arambwira ngo ningira ikintu mufasha ngo yikorere vuba ngo ahubwo ngo ngire vuba kugira ngo bisi itancika ntaragira ikintu mvuga yari yamaze kwinjiza intoki ze mu mabere yanjye mu gatuza ntaragira ikindi mvuga izindi ntoki zari zamaze kugera mu makariso yanjye mu ijipo ikiganza cye noneho amaze kugishyira mu makariso yanjye akajya kijyana imbere yongera kigarura inyuma kijyana imbere yongera kigarura inyuma arambwira ngo impamvu ari kubikora ni mwarimu abwira umwana w'umunyeshuri yigisha umva ukuntu abana b'abanyeshuri bahohoterwa n'abarimu babo ngo mwarimu noneho ngo mubaje impamvu arambwira ngo ngari kugira ngo asuzume umubiri wanjye nimba ukora neza ngira ibyiyumviro bya mu buryo bwa biology nk'isomo kumbi ikigabo kiri hano bari kuvuga dore ngiki n'ubu ngubu turi kuvugana dore intoki zacyo ibyo kirimo arakomeza akora ibyo bintu ndamubwira ngo narekera ariko yarameze nk'utari kunyumva ikiganza cye kiguma mu makariso yanjye imbere n'inyuma umugabo kuri kuburanira ikigabo arebye abona ikigabo kiri kwikinishiriza mu rukiko ikigabo bari gushinja umwana ari gushinja ngo cyaramuhohoteye n'ubu kiri kwikinishiriza mu rukiko nakubwiye ngo abagabo baba bameze nk'abarwayi bo mu mutwe umwavoka yarumiwe metere yarumiye yewe ga Yesu Kristo we dutangiriye muri Finland muri 44 cyo gihe intambara y'isi ya kabiri yari irimbanije hari umusaza wari uri gucukure n'umutimbwe we umusaza ari gucukuragwa kuri zahabu umusaza ngo kuri zahabu biramurenga kubyakira biramunanira amaze gucukura zahabu Mayros yari kugira ngo agere kuri banki ni 563 ajya kubitsa izo zahabu umusaza apakira zahabu ku ifarasi arerekera tarajya kure kubitana n'abanazi va kuri yo farasi mugenga cukura zahabu we turakize jya ku mafi yawe bamufatiye zahabu umusaza dufite zahabu we zahabu wow bamenyerera zahabu ni muzehe mama we kuri studio yakoze John Wick nikoze niyi uyu mugabo ngo yahoze ari umusirikare wo muri Finland umva amagambo yabuze urugo rwe abura famiye ye mbega uyu mugabo yasigaye ari igicibwa n'uyu musaza batubwira he became one man death squad umugabo yayisaba squad y'umugabo umwe yica nkuko ukumva batoyo cyangwa igisirikare cy'abantu benshi bica abantu we ni igisirikare cy'umuntu umwe cyica abantu kandi akimara kubura ibintu byose akabura famiye yayisaba umuntu umwe ariko babonamo itsinda babonamo ishyirahamwe yica nk'ishyirahamwe uwo ni umugabo w'ikinyendara mukwiye kugendera kure cyane mu mutinyi naba ari kutuganira batubwira uwo mugabo ati ni umuntu udakwiye gukinisha cyangwa se kumenyera jewe fire mugabo umwe muraza kubona icyo abakorera nimumara kumwambura ibyo yari afite byose bamaze kumwambura zabure kabereka icyo abakorera Rabe hari abantu ariko bajya bavuga ngo ni moto cyangwa se ngo ni abantu batajya bapfa ngo abantu benshi ngo bizira kuri musaza ngo ari moto atajya apfa we he just refused to die oya ahubwo we nuko yanze gupfa yaranangiye ibintu byo gupfa naga bikozwa si ukuvuga ko ari moto we yanze gupfa yaranangiye warica nagapfa hano hari twashinguye mine zingana iki rero iribe sasa abana banazi ahantu hose banyuze bagendaga aho banyuze bahava nyine bagendaga bahasiga mine kugira ngo umwanzi nagaruka zicemo za mine zose twari tuzifite twarazihashinguye bageze igihe cyo gusubira inyuma baca ahantu basize batabye mine we banze imbere biraza kutwereka ahantu mine twagiye tuzitaba afandi yafuze ucaho mine zitangira kwica abanazi bazitegeye ibyishimo bya danje ugomba kugira nta byarenga kubona umunazi ari kwicwa cyangwa ari kurimburwa Rabe ibi ntabwo ari ibyerekeranye n'indi ukomeye ibi ahubwo ni iby'umuntu utava ku bintu maramaza Sisu niyo filime tugiye kureba Agasobanuye films.com
mu ndege umunsi dushobora kuba tugiye guhura n'ikibazo tu filime nziza nk'izi nsobanurana ubwenge ntwikangirane ntago nzigera nziberekera ubuntu akeza narabibonye karigura muzajya muzishyura 7,000 ndetse abakeneye uburyo bwo kwishyura buraho hasi muri comment Imana ibaha umugisha ndacyane sanzwe ndetse tubona yuko ibiriho imyenda myinshi itagaguje na ya varisi iyi varisi niyo ya Ben byanze bikunze ariko siri yajyanye irimo iki reka dukomeze Ben rero agejeje ya varisi mu rugo ibintu bitangaje byatangiye kuba yicaye yatangiye kumva umuntu arimo avugiramo yakubufasha kanya Ben byaramucanze kubera ko yarazi ko mu ivarisi bidashoboka ko haba harimo umuntu rero gake yaraje arayifungura kubona ko afite ubwoba bwinshi gusa ibintu yahise abonesha amaso ye ntabwo yabashije kubyemera pe niyo umugabo uzingazinze neza wagira ngo ni nk'urutsinga none igitangaje umugabo bari kuvuga ahita abwira Ben amwegura umutwe awumurebesheho Ben rero yaramwegereye gake n'akaboko kamwe ariko afite n'ubwoba ko yamwataka ko arawuhindukiza gusa ibintu ntabwo biba byoroshye ako kanya Ben ahita yigira inama y'uko umugabo agiye kumujyana kwa muganga ariko wa mugabo yahise amubuza ambwira yuko ngo kwa muganga ibi ngibi badashobora kubivura ndetse ahubwo uwo mugabo aramubwira ngo namufashe akomeze amukurura rero ko yava muri iyo varisi ndetse amusezeranye yuko naramuka avuyemo ari bumuhereza ibihembo ariko akabikora gake kuko akaba ari no kubabara Ben yarabonye inama ahitamo yatangiye gukurura ikirenge cy'awa mugabo ariko wa mugabo ako kanya atangira gusakuza kubera uburibwe gusa muri ako kanya gisakuza yahise acira igiceri cya zahabu Ben bwa mbere yabonye igiceri gikoze muri zahabu kandi nawe bwa mbere wabibonye ndetse uyu nguyu niwe wa mugabo twatangiranye filime yacu ndetse Ben yabonye ukuntu icyo giceri kiba kiri gushishagirana mu ntoki ze Ben byaramucanze icyo agiye gukora wa mugabo rero yamusobanuriye yuko igihe cyose iyo yumvise uburibwe mu kanwa ke hasohokamo ibiceri bya zahabu ndetse anasaba Ben ko nakomeza kumufasha akareba ko yamukurura ibiceri byose ari we wamaze gucira biri bubibye iyi yari inshuro ya mbere Ben n'ubundi abonye zahabu mu ntoki ze Ben rero yahise yemeza gufunga kuri Novarisi ahubwo akajya gususumisha ko bino biceri ari ibyanyabyo umunsi ukurikiyeho rero yagiye ahantu ku iduka ajyanye cya giceri cya zahabu ndetse umuntu ukoramo yamubwiye yuko mwene ibyo biceri bya zahabu ngo byakoreshwaga mu Bushinwa bwa kera kandi icyo giceri ngo bimaze imyaka irenga 2,000 byaravuyeho Ben rero yarishimye ku buryo ako kanya ajya kureba abapampe kugira ngo ababwire iby'iyi nkuru ndetse abo bapampe nabo bahise bazi iwabo kugira ngo babyirebere aho baciye kuri sheri uwo mupampe mu nzira ndetse nawe bamaze kubimusobanurira baraje mu rugo kugira ngo bafatanye gukuramo wa mugabo muri ya varisi gusa abonye ukuntu atangiye gucira ibiceri bya zahabu byinshi kubera ububabare b'abapampe ba Ben ibintu by'umutungo mwiza bahise babishyira ku ruhande ndetse bajyana Ben ku ruhande aho wa undi yamubwiye umugambi mubi cyane yaramubwiye ati uriya mugabo rero tukamubyaza umusaruro ubwo wa mugabo wahise amusohora muri cya cyumba barangije barasundura kuri esikariye ndetse hamwe n'induru nyinshi n'uburibwe wa mugabo yahise acira ibiceri byinshi aho ngaho birasandara babibonye rero nawe yatangiye gutana nka bagenzi be batipe rero batangiye gukora ibintu byinshi bibazo wa mugabo kugira ngo babone ibiceri byinshi imitego amashu ukura amenyo kugira ngo barebe ko yakira ibindi biceri byinshi igihe gitoya abantu batangiye ari abana biza bari bamaze guhinduka kandi batari kunyurwa noneho kugira ngo wa mugabo akire ibiceri byinshi kurushaho berekeje ubundi buryo bw'ubugome bari bukoresha bazanye bateri batangiye kukubitisha amashanyarazi ku buryo wa mugabo yaciraga ibiceri bitarangira neza mu kanwa abana baba batangiye neza nk'ugumbya bamaze kuba abakire ariko n'ibi ngibi ntabwo bigeze banyurwa bakomeje gutekereza ubundi buryo bari bukoresha kugira ngo uyu mugabo akomeze ababare nawe akomeze kurekura ibiceri noneho bafashe ya bateri bamukubitisha umuriro noneho muri revo ya nyuma ku buryo muri ubu buryo wa mugabo yari gucira ibiceri neza wagira ngo ni nk'imashini gusa nyuma y'iminsi bamukorera bino bintu uyu mugabo yatangiye gupfa ariko noneho iki gihe Ben ahita agarura akantu k'ubumuntu aho yahise abwira bagenzi be abasaba yuko barekera gutocaringa uno mugabo gusa abangaba uko ari babiri bandi baba bamaze gusara bashaka gukomeza gutocaringa uno mugabo kugira ngo babone amafaranga menshi ariko Ben ibi ngibi ntabwo yakiri kubyemera aho ngaho ibyo bari bakoze byari bihagije yakuyemo telefone kugira ngo ahamagare kuri polisi abakubufasha ariko wa mukobwa ahita akubita telefone arayimena n'inyundo ndetse na Ben bahita bamukubita inyundo mu mutwe ukanya ahita ahwera Ben yahise atembagara kuri esikariye hanyuma bombi basigaye bari kuganira ikintu bari bukorere uno mugabo kugira ngo bakomeze kwibonera amafaranga y'ubuntu rwose bari kwegura ibikoresho kugira ngo batangire bamuhereze isomo wa mugabo muri ya varisi yatangiye ruvuga ahita babwira ati abaginga mwe b'ibisambo tubone ni gute sizigera iba nziza ikirimo abantu nkawe mufite ubugome bungana gutya ndetse nyuma y'ibi ngibi hahise hatangira kuvamo umwotsi w'umukara muri ya varisi bigaragara yuko uyu mugabo ari no mu majise cyangwa akaba n'ikindi kintu umugabo kanya ahita ahindukamo ikinyamaswa kibi cyane batangira gusaba imbabazi ari nako bahita batwereka amavarisi abiri aturukije mu cyahita yikubita hasi bameze kumva urusaku rw'abatipe bari gusaba imbabazi bikunze baba bari kwishyura ibyo baba bakoreye n'umugabo bibi cyane
rero Ben nawe yaje kwicura asanga ari kwa muganga. Rwe haba hari icyapa cyanditseho ubutumwa buvuga ngo oroherwa muhungu mwiza, kandi igihe cyose hari ikintu kimwe uzakenera kuri njyewe uzantekerezeho nzaba mpari. Ubu butumwa bwari aho bwanditswe na wa mugabo. Amashusho rero akomeza batwereka wa mugabo yambaye kositime aho yari ku kibuga cy'indege, ndetse habaye n'amavarisi menshi ku ruhande rwe. Tukaba tunumvamo abantu benshi bari kureba, bigaragara ko abantu benshi bagiye bagira ibintu by'ubusambo n'ubugugu baba bari muri ayo mavarisi. Gusa ku bw'amahirwe nta wundi muntu uri kumva usibye uyu mugabo natwe. Wa mugabo waje atakubita akamwenyu ari no kureba ya mavarisi, bigaragara yuko abagiye kubaha isomo rya roga. Agastori nta karangirira, ndetse aka ngaka akaba ari agastori gatoya muri filime ya American drama yitwa Creed. Ndetse iyo filime muri rusange igamije kwerekana ukuntu mu myitwarire y'umuntu afite n'ukuntu bimunanira neza gukontorora ibintu by'ubusambo bwe. Iyo unaniwe gukontorora ubusambo ari nabyo bituma ugenda neza ukaba ikibi, kandi ibi ngibi kuko nibyo. Story nanga karangiye. Jenny Chromatiko, iyi ni Kigali Nation. Until next time, peace. Rero gusa Jennifer agezemo asanga nta kintu cya danger usibye ibintu by'ibikoresho, amacupa y'uburozi n'izindi mashini. Nyuma y'ibi ngibi rero umukobwa byangiye yisubiriye kuri yanzuye akomeza no gukora akazi ke, ariko igihe yagiye kuzamura laptop ye byarangiye yimenyeye ikintu yari kunywa. Ubu rero Jennifer ntandi metamo afite usibye kujya guhindura imyenda. Yahise ayikuramo rero ndetse ahita ajya mu gikoni kugira ngo arebe ko yayifura. Gusa mu buryo butunguranye arimo akora ibi ngibi, hari umuntu utari kubona uri kumufata amashusho kuri kamera. Igitondo gikurikiraho rero abikorera akamucaka kugira ngo arebe ko yakomeza ari fit nk'uko ameze. Gusa ari mu nzira agenda yaje kugera ku kizu kiri aho ngaho kitabamo umuntu, avuga ngo reka ninjiremo ndebe ibyo ari byo. Gusa maze kukinjiramo akabona ukuntu giteye ubwoba, ako kanya ahita ava aho ngaho akiruka akigendera. Nyuma y'umwanya rero yaje gusubira iwe mu rugo. Agiye gukora douche yasanze amazi ari kuza ari mabi cyane, bityo ako kanya ahita ahamagara abashinzwe gukora by'amazi. Mashaka kuri icyo rero haza umutipe witwa Matthew uje kumufasha kuri icyo kibazo, ndetse uwo mutipe ubona yuko afite ikibazo nko mu mutwe kuko ntabwo abasha kuvuga neza. Gusa ibyo ngibyo ntabwo bimubuza gukora akazi ke, amazi akongera akaza neza. Gusa bino bintu hari uburyo bishimisha Jennifer cyane ku buryo yegera wa mutipe akahita aramusoma. Gusa kubera ukuntu uno mutipe atatekerezaga yuko bamushobora kumuhimba ikibizo, ako kanya yahise ava aho ngaho adategereje yuko bamuha n'amafaranga. Amashusho akomeza rero batwereka babatipe batatu bakora kuri sitasiyo bicariye kuri cya cyega bari kwinywera akabyeri, ndetse Stanley abari gufata amashusho y'ibiganiro byabo byose. Uhita ubona yuko ari nk'umuhamagaro we no gufata amashusho y'ibintu byose. Ndetse muri ako kanya amutipe Matthew uvuye gukora amazi ahita agera aho ngaho ubona ko afite n'ubwoba, aho abasobanurira ukuntu ngo bamaze gusoma Jennifer. Bene we yatangiye gutekereza ko mu byamarira bari kwikina, ariko Stanley ahita ko wasanga ari nabyo, abereka ya mashusho y'ibanga bafashe Jennifer nijoro bita bigaragara yuko ari we wafashe amashusho. Kubera ukuntu yari yambaye busa muri iyo video, aba bahise batekereza ko byanze kunze no mukobwa ashobora kuba ari gushaka abantu bakorana za bwomba. Kanya rero bahise bacura umugambi mubisha. Nyuma mwigishuro rero Jennifer akangwaye n'urusaku rw'amajwi yumvise aho ngaho mu nzu. N'ubwoba rero yasohotse hanze ngo arebe ibyo ari byo. Ageze yasanga ni inyoni yapfuye iri imbere y'inzu ye. Asubiye mu nzu yigire mu cyumba cye yasanze laptop ifunguye, ndetse muri wallpaper ya laptop ye harimo ifoto ya bya bitipe bitatu bita bimwereka yuko hano mu nzu aba yinjiriwe. Jennifer rero n'ubwo batangiye kuvuza induru yakubufasha, Johnny, Andy na Stanley bahita bamuguta nta namwe yabona ahungira. Kano kanya na Matthew baba bamuzanye icyumba kugira ngo abigiremo uruhare nubwo yaje atabishaka. Batangiye gufata amashusho, ndetse twahisemo yuko amashusho tutayabereka bitewe nuko afite uburyo yica amabwiriza y'ibintu bya YouTube. Gusa ikiriho nuko bafashe amashusho bose uko ari bangahe bari kumufata ku ngufu. Gusa ikiriho nuko bamukoreye ibyamfura mbi. Nyuma rero tubona Jennifer ari kwirukanka mu ishyamba ari guhunga zo gukubitana na wa musaza R na sheriff wako gacyaro kwa Starch. Sheriff rero yaturishije umukobwa aramwereka badge yuko ari ushinzwe umutekano, ahambwe yuko maginga yageze mu biganza byiza ari nta ribi. Atwara R ubundi komeza ajya kuri yanzu kugira ngo ajye gufata aba batipe ku ngufu no mukobwa. Kigera rw'umukobwa ngo ni Starch, ako kanya bisobanuye ko ahindutse. Aho ngaho mu nzu harimo urumogi. Yatangiye gukemera ko uyu mukobwa ashobora kuba ari kubeshya. Jennifer rero n'ubwoba bwinshi yatangiye kubwira umukobwa yuko mu by'ukuri yafashwe ku ngufu, ariko umupolisi bavuga yuko umukobwa ari kubeshya.
wese asaba umukobwa guhindukira kugira ngo amusake arebe ko nta bindi bintu aba afite akora yumva ari nta ribi. Umupolisi nawe umeze nk'aba batipe aramuhindukiza akamutunga imbunda ndetse nawe ntabwo turi bubyerekane ariko nawe amufata ku ngufu nk'aba bandi. Nyuma rero tubona umukobwa yatesetse nta gatege ariko byibuza akiyandayanda kugira ngo ahunge arebe ko yacika hano hantu. Gusa ageze mu ishyamba hagati abatipe bose asanga bakomeje kumukurikira ndetse bamaze kumugota. Ndetse wa mupolisi ngo ni Stoch abagiye kumusoza amurasa aho kanya umukobwa agahita asimbukira mu mazi mu buryo bwo kwitabara ariko nayo mazi abahungiyemo ubona ko bimeze nko kwiyahura kubona ko atahacika. Abatipe kugira ngo umenye ko ari babiri bagiye no kumuhiga ariko bamubuze neza bagiye gusibanganya ibimenyetso by'ibintu byose baba bakoze kugira ngo atajyana n'umuntu umwe bakeka batwika imyenda ye ndetse na Stanley bamusaba gusiba ya mashusho yari yafashe muri ya kamera ye yerekana umukobwa kugira ngo atajyana n'umuntu umwe yagwaho. Rero Stoch yitahiye mu rugo nkaho nta cyabaye ndetse n'ubwo afite umwana w'umukobwa nawe byamubuje guhemukira undi mwana w'umukobwa kugira ngo byamushimisha bikoreye umukobwa we. Umunsi ukurikiyeho rero imodoka ajya kureba wa musaza yamusubije urufunguzo amubeshya yuko wa mukobwa ngo byaje kurangira yisubiriye mu kazi ngo bimutunguye. Filime yacu rero ikomeza nyuma y'ibyumweru bikeya ibi ngibi bibaye ndetse babatipe bigaragara yuko ibyo bakoze byose baba bameze nk'aho babyibagiwe ariko ibera ubuzima busanzwe bari kwinywera agacupa banishimisha ubona ari nta ribi. Ndetse umuntu ubona ko byakoze waba ari umuntu umwe ari Matthew wenyine. Matthew we aba amara igihe kinini ari wenyine yicuza ibintu byose aba yarakoze. Umunsi umwe rero John yari kwikingira hanze y'inzu ye ndetse Stanley mu buryo butunguranye yisaza amubwira yuko afite amakuru mabi cyane ndetse se amwishurira yuko hari umuntu bamwibye ya kamera kandi ya kamera ikaba ikirimo ya mafoto yose n'amashusho barafashe bari gusambanya wa mukobwa ku ngufu bakaba batarigeze bisiba. Ibi rero bihita bituma John agira umujinya ndetse ako kanya yataka mugenzi we yuko kuba atarayisibye ubuzima bwabo yabushyize mu kangaratete. Ijoro rero John yiberewe mu rugo yumvise amajwi hanze ako kanya arasohoka ngo ajye kureba ibyo ari byo. Asohotse yasanze ari inyoni yapfuye iri imbere y'umuryango. Atangira gutekereza ko wasanga ari ya mikino abantu bari gukinisha ahita yikubita umugeri yisubirira imbere kugira ngo ajye gusinzira. Gusa none yongera kumva amajwi ameze nk'ayo ngayo. Nze none ngo yongere arebe John yatunguwe no gusanga ya nyoni yari amaze gukubita umugeri yongeye ikagaruka. Yuko byanze bikunze hari umuntu uri gushaka ko bakina imikino. John rero n'umujinya yahise yinjiramo imbere azana imbunda. Mu nzu kuzana imbunda yageze hanze noneho asanga ari agasiripa k'aba mukobwa Jennifer. Ibi ngibi bihita bimutera ubwoba aho atangira kureba ku mpande hose ariko ntagire umuntu umwe abona. Batwereka ahandi rero Stoch aba ari kugaruka mu rugo avuye ku kazi aho umugore we amuhereza agapfunyika aho ngaho kasizwe n'umuntu batazi izina. Sheriff rero ari gutekereza yuko ashobora kuba ari kwakira impano ya Noheli nubwo aba hakiri kare ariko mu buryo buteye ubwoba asanga ari ya mashusho Stanley aba yarafashe bari gufata ku ngufu wa mukobwa. N'umujinya rero yahise ajya kureba abatipe ngo abatunganye ari no kubaka ubusobanuro. Akaba ari gutekereza yuko Stanley ibintu byose abikoze ku bushake kugira ngo amushwanyishe n'umugore umuryango ujye hasi. Kanya John nawe ahita defanda mushuti we amwereka rwa rukamambi nawe yasotse agasanga ari imbere y'umuryango. Yahise avuga ko byanze bikunze hari umuntu uri gushaka gukina nabo. Bakimara kubona yuko ibintu barimo batabizi Stoch yahise yemeza kwica abantu bose bashobora kuzamutangira ubuhamya kugira ngo arebe ko yakirinda kujya mu nkiko. Ubwa mbere yabanje yica wa musaza cyane ko yari yarabonye n'umupolisi ari kujyana wa mukobwa kuri ya nzu ye. Ikindi abashaka kwivugana Matthew kuko niyo muntu uba yagaragaje yuko yicuza ibintu byose bakoze ndetse amashusho akomeza bamutwereka aho bari hanze neza ya nzu Jennifer yabagamo ndetse ubona yuko neza byamunaniye kwibagirwa ibintu yarakoze wa mukobwa. Muri ako kanya hari amajwi yahise yumva ndetse ako kanya ahita yinjiramo imbere mu nzu kugira ngo arebe ibyo ari byo. Ageze muri rero ari gushaka mu cyumba yaje kurangira atikiye ahantu hejuru kuri esikariye yikubita hasi. Isabura ubwenge arasinze ariko igihe agaruriye ubwenge yatunguwe n'ibintu yabonye mu maso ye. Jennifer aba yicaye mu ntebe imbere ye amaso ubona ko yuzuyemo umujinya n'ubugome bwinshi. Rero yahise yeza yegera umukobwa ndetse rwose atangira kwinginga umukobwa amusaba imbabazi kuko ibintu byose barakoze. Mbere Jennifer yegera rwose nk'umuntu uri kubyumva umeze nk'aho no kumubabarira ariko mwiza yahise afata umugozi w'uruhanga ku ruhande ahita awushyira mu ijosi rya Matthew amuniga ubona ko ari gushaka kumwivugana ndetse Matthew ahita yitaba Imana. Umunsi ukurikiyeho rero Stanley andi nabo bari gushaka Matthew ngo bamwivugane n'ubundi kuri ya nzu imwe. Andi yinjiye imbere rero ngo arebe mu gihe Stanley nawe aguma hanze ari gushakira hanze. Gusa muri ako kanya wari uri hanze yakubitanye amaso ku maso na Jennifer ufite isura yuzuyemo ubucuyi bwinshi kubw'ibintu baramukoye. Umutipe rero yaje kwataka nk'umukobwa ariko biza kurangira afashwe mu mutego w'idubu wari uri aho hasi. Andi yumvise urusaku rero nawe yahise asohoka hanze kugira ngo atabare ariko nawe mu buryo bworoshye cyane birangira umukobwa amukubise ikintu agahita ahwera. Stanley nawe yakubita igiti cya baseball agahwera. Amashusho akurikiraho tumubona bamuzirikiye ku giti ndetse bari kumufata amashusho nk'uko nawe yafataga abandi. Ubwo tayari umukobwa rero yatangiye kumutocaringa. Ubwa mbere rero umukobwa arabanza akamushyira imbeba yapfuye mu kanwa ibintu bituma umutipe aruka byataye ndetse ubwa kabiri agafata urudodo ahaza akadoda umutipe umunwa wose ndetse bikaza kurangira avuye amaraso
agapfa. Nyuma y'ibingibi rero batwereka noneho ibyo ahandi bari kumukorera aho bamuziritse hejuru bathtub, noneho amazi arimo hasi bakagenda bakayashyushya akaba yatuye neza. Ndetse umutipe aba afashwe n'imbaho aba bashyize hejuru, ariko Jennifer ahita akuraho urubaho rumwe, aho umutipe sigara agomba gushaka uburyo bwose yakoresha kugira ngo agume aryamye hejuru y'amazi. Nyuma rero birangira umutipe ananiwe akaza kwikubita muri ya mazi yatuye. Umukobwa w'umugome. Umunsi ukurikiyeho rero Jennifer yagiye kuri ya sitasiyo, noneho yambaye akajipo kagufi kugira ngo abeshe cya gitipe, ndetse kubw'amahirwe koko yihese birangira kije. Yahise agikubita igifera bituka umutwe nacyo gihita gihwera. Icyo rero yahise akijyana kuri cya kizu amaze iminsi ari kwihorereramo, yanyuragaho kitagikoreshwa, batangira kumutocaringa bya danje. Yagendaga amukuramo iryinyo rimwe ku rindi amwibutsa ububabare bwose nawe yagiye acamo baba baramukoreye. Manura imbunda nka kwa kundi John yabimugenzagaho, aho kugira ngo John agaragare nk'umuntu byuzuye gushaka gusaba imbabazi, John rwose yakubise igitwenge ubona ameze nk'umuntu w'umusazi. Ikintu na kimwe yakoze. Jennifer noneho ibyo byamuteye umujinya, aho yahise afata hasi bikarangira akase ubugabo bwa John, ibyo abwira nawe umugaburira. Zinduru kubera uburibwe, ndetse bikaza kurangira yitabye Imana kubera kubura amaraso. Stoch nawe ari gutwara imodoka, aho yakira telefone kuva ku mugore we imubwira yuko umwarimu w'umukobwa wabo ngo abari aho ngaho ndetse ashaka kuvugana nawe. Telefone yasanze uwo mwarimu ari nta wundi ari Jennifer. Umutipe yahise ahindukiza imodoka kugira ngo yihutire kugera mu rugo, afite ubwoba bw'umutekano w'umuryango we, ariko igihe yagereyeyo yasanze uwo mwarimu utari yamaze gutwara umukobwa wabo ahantu kuri pariki. Gusa n'ubwoba Sheriff yahise yerekeza, ariko agezeyo ntiyagira umuntu n'umwe abona. Ariko utamenya ahaturutse igihe Sheriff yasubiye mu modoka agiye kugenda, umukobwa yahise amukubita ikintu amuturutse inyuma. Ndetse ubwo igihe Stoch yongeye gukangukira yisanze aziritse hari n'ikintu bamujonge mu gatafari. Ndetse Jennifer ahita agisunika akinjizamo imbere, bituma Sheriff atangira kuvuza induru y'uburibwe bwinshi. Jennifer ajya mu kindi cyumba rero, aho yakuye mask ku muntu wari uhicaye. Dr. yasobanuye yuko uyu mwana barahuye n'ibibazo by'imikurire mibi n'imirire mibi n'ibindi bibazo bitandukanye mu mutwe we, ndetse akaba ari nayo mpamvu abagaragara nk'umwana ufite imyaka 6 kandi mu by'ukuri afite imyaka 9. Bamuje rero ku bijyanye n'impamvu uyu mwana akunda kugenda nk'inyamaswa, Dr. yavuze ko wenda wasanga mu rugo yabagamo mbere rwabagamo nk'imbwa cyangwa injangwe, akaba agenda abyigana. Gusa Dr. basobanuye yuko uwo mwana naramuka yitaweho mu gihe cyava rwose azongera akaba umuntu muzima, ya mico mibi akayivaho. Se ya couple rwose yumvise babibabwiye agatima gasubira mu gitereko. Nyuma y'iminsi mike ya couple yaje kubura ipusi yabo. Neza mu nzu cararayishaka ahantu hose, abura ahantu yaba yaragiye. Gusa nawe yanga kwita kuri ibi kubera kana gashaje ko karaje mu muryango. Iby'ipusi ahita byibagirwa vuba, ajyana umuryango ko ari batatu kujya gutembereza akana k'abahungu, ndetse baba bari kugahata urukundo nk'aho wagira ngo iminsi yabo ya kera bagifite umwana wabo rwose bayagarutse. Nyuma rero bagarutse, kamera yatujyanye ku ruhande, aho twese tubona umubiri wa ya pusi ubu warariwe bikomeye, ndetse uri mu miyoboro yahajyana umwuka ujya muri za vandarateri. Ese hamwe n'ibi bintu tubona yuko hari ikintu kibi cyo kigiye kuzaba muri uru rugo. Ndetse mu ijoro couple yari kwitegura, ubona ko agiye kwirira akantu nk'ibisanzwe nk'abashakanye, ariko mu ibanga rikomeye tubona cya cyane cyo kiri ku ruhande kiri kubanika, aho wagira ngo ni nk'umuntu mukuru. Mbega cyane. Gusa ku rundi ruhande kw'iminsi agiye yicuma, umwana agiye agabanya ya mico mibi nk'iyo kugendesha amaboko n'amaguru agenda bivaho. Se kuri ino nshuro umuturanyi mushyashya aba wimutse, aho bajyana umwana kugira ngo byuze amusuhuze. Uwo muturanyi usanga umwana ari gukina umupira kandi akaba ari n'ubwa mbere babonanye, papa we aramwoheza ngo amusuhuze, ariko umwana arahagarara atangira kureba wa muturanyi neza wagira ngo ni nk'irobo. Bararebana kugeza igihe byose bigaragara yuko wa mwana nubwo barahigiye hinduka imico yo kugira isoni bitarahinduka. Umunsi ukurikiyeho rero se yamujyanye muri parike kugira ngo akine n'abandi bana. Gusa agezeyo n'ubundi abana baramwinginga ngo aze bakine, ariko umwana ahagarara agakomeza kubareba nka mbega urubwa. Abana barambere rero umuremure muri bo yegereye wa mwana wese akubita umupira, arambiwe ukuntu kimuhagaze imbere batari gukina. Gusa amukuriye ku mupira, umwana yahise ahinduka birangira amusimbukiye, aramurumagura amaraso arataruka. Gusa kubw'amahirwe papa we yari aho hafi ahita atabara wa mwana atarashiramo umwuka, ariko yagiye ari intere. Ndetse kubera no mabara, mu gitondo gikurikiraho polisi yaje mu rugo rwa wa mugore n'umugabo kugira ngo aze niba uyu mwana yarasanzwe agira ibintu by'amahane angana gutya. Ko yari asanzwe atari ko bari kumurira, ahubwo yakwiye kujyanwa mu bitaro by'abantu bita ku bantu bafite ibibazo byo mu mutwe. Hari maginga ya uyu muryango bamaze gukunjura umwana ku buryo utashaka kumwikuraho, wanamutsimbye muri dushe ukabeshya abapolisi ko wamwohereje mu cyaro. Ariko bireba kubeshya polisi kubera ko umwana hari ibintu ari gukubita muri dushe. Rero umupolisi wakigenda yasanze umwana yakubise umutwe kuri lavabo uvirana byatari, ndetse papa byanamugoye gucecekesha umwana ufite urusaku ya maraso n'ahandi yari yakomeretse.
Cari ari kwita kuri uyu mwana yatunguwe no kubona yuko uyu mwana afite inkovu neza ahantu hamwe barabura irengero yari ayifite. Ni n'uyu munsi wa mwana baba baradopse ndagaragara neza nk'aho mwana bari basanganywe waburiwe irengero, kuko si ino nkovu yonyine basagaho ahubwo n'umusatsi neza wari umeze nk'uwa mwana wabo waburiwe irengero. Ndetse papa we yari agiye kureba ibyo umwana ashushanya asanga neza nabyo bimeze nk'ibyo wa wundi bari basanzwe bafite. Umugore we yarishimye avuga yuko byanze bikunze Imana yabashumbushe bamwe akaba yabasubije, ariko cyari bafungura amaso imbere y'umwana kugira ngo amenye ko nta kindi kintu agamije, ko ntabwo ari kumva ukuntu uyu mwana kano kanya aribwo atangiye kwigira nk'aho ari we wa wundi babuze imyaka 3 ishize. Bityo rero Charlie yasubije wa mwana kwa dogiteri kugira ngo amurebere, ariko dogiteri nawe ntiyagire usobanura n'ubwo amuha, ahubwo ahita amusaba ko bamucisha mu cyuma. Ariko bakimushyira mu mashini umwana yagize umujinya atangira kuvuza induru, ndetse iyo nduru byaje gutuma scanner yari gucamo itangira kugira ikibazo. Ibyo byanze rero yagombaga kujya muri cya kigo yarerwagamo kugira ngo ajye kubaza abamureraga kugira ngo bamubwire byinshi kuri wa mwana, ariko ageze iyo ababikira baho banze kugira ikintu na kimwe bamubwira baraceceka. Ubwo rero Charlie asaba ababikira ko bamwemera akajya mu cyumba umwana asanzwe araramo ahangaha ngo ajye kugira ibyo arebamo. Bamubwira ko icyumba ngo umwana araragamo kiragikoreshwa, umubikira amubwira ko ngo nawe ubwo atakinjiramo, kandi ubwo nta mpamvu n'imwe bari kumusobanurira. Ariko igihe Charlie yaboneye amahirwe yinjiye muri cya cyumba n'ubundi, aho yatangiye kugenda areba ibintu bitandukanye, ndetse icyo cyumba kiba kirimo ivumbi ryinshi nk'aho wagira ngo ni wa mwana wenyine uheruka kukibamo. Ndetse umwanya utarambiranye Charlie yabonye agapapuro kari munsi y'imeza, ndetse aba ari agace k'ikinyamakuru cya kera, ariko akigafungura abona wa mubikira amuhagaze imbere utamenya ahantu aturutse, aho yahise amubwira ati ko winjiye kandi nakubujije. Wa ahita avuga ngo aratari ko akanyamakuru aba kagendanye mu ntoki. Gusa nyuma yo kugera mu rugo Charlie ntabwo yabonye umwanya wo gusoma ibyo byanditse kuri cya kinyamakuru, kubera ko umugore we yamwakirije amakuru y'uko aba atwite. Ndetse ibyo byishimo by'ako kanya byahise bituma amera nk'uwirengagije ibyo yari yagiye kuneka kuva kare. Ndetse amezi yari yicumye akadatangira kugenda kaza imbere, aho uyu mugore aba yagendanye n'awo mwana yadopse kwa muganga kugira ngo bajye gupima niba umwana mu nda ameze neza. Ndetse kwa muganga bamupimye bamubwiye ko umwana mu nda ameze neza, kandi ari n'amahirwe menshi yuko azabyara umuhungu. Kubera ibyishimo rero yabasabye yuko bamufotorera yafoto y'umwana uri mu nda, ubwo yashaka kuza kwereka umugabo we. Gusa amaze kugera mu rugo yafoto agiye kwereka umugabo we, yari yashatse muri ya sakoshi ibintu byose abimena hasi, ariko ntiyayibona, ahubwo aza gusanga udusigaye twayo yaciwe. Ndetse akanya isabune kubyanze kunze nta wundi wabikoze usibye wa mwana bajyanye. Akanya yise atangira gushaka kumwigisha nk'isomo, ariko mu buryo butunguranye wa mwana atangira kumera nk'uhindutse nk'inyamaswa y'ishyamba. Ndetse kubera ibi ngibi uyu mugore rwose atangiye kumva uyu mwana atari kumwiyumvamo agenda amanga. Mu ijoro yaryamye yatangiye kubwira umugabo yuko uyu mwana bagomba gushaka uburyo bamwohereza aho yaturutse, cyane ko n'undi abatwite kandi abatwite umwana w'umuhungu. Ariko magingo aya kubw'impamvu tudasobanukiwe umugabo nta kintu ashatse kubivugaho yaramwihuriye, ariko ubona ko ameze nk'utabyishimiye. Ndetse nyuma y'iminsi mike umuryango wasubiye gukina nk'ibisanzwe, aho cya cyane cyari gifatiranye Charlie arangaye kigiye gufatira ngo kigende kigonge wa mugore w'utwite, ariko kubw'amahirwe Charlie aragoboka ahita gikuraho kitaramukubita. Umugore wa Charlie rero we yahise abikeka ko kino cyane cyashaka kumwica, ariko ndetse anabibwira umugabo we, ariko umugabo aramubwira ati wapi bana ni ya mikino y'abana yaho ngaho isanzwe. Kubera guhora abwira umugabo we ibintu ntabikore, yafatiranye igihe umugabo we atarahari wa mwana amuhereza undi muntu igihe umugabo we yagiye mu kazi. Bitunguranye umugabo agarutse yararakaye ku buryo yahise yiyemeza kujya gushaka umwana ku giti cye. Gusa kugenda ageze mu nzira yasanze hari ahantu habaye impanuka, bityo bavamo kugira ngo ajye kureba uko byagenze. Ndetse arebye neza yasanze imodoka yakoze impanuka ariyo yayindi yajyanye wa mwana wabo bari baradopse. Ubwo rero yahise yihuta kugira ngo yabaze abapolisi ukuntu ino mpanuka yangaha byagenze, aho bahise bamusobanurira yuko ngo bahageze bagasanga arimo umurambo wa shoferi wenyine, ariko nta wundi murambo bigeze babasha kubona. Uri cyamwivuga n'icyacyana. Umugabo rero yahise asubira mu modoka ari kugenda atekereza ko wa mwana yari yaradopse byanze bikunzwe yamaze gupfa. Ko muri ako kanya cyane kumva kimuri inyuma aho cyari kinamusuhuza. Noneho ikirenze ijyana nk'impanuka umushoferi we yapfiriyemo akomeretse, ndetse n'imyenda ntabwo iba yanduye. Umugabo yari yamugaruye mu rugo, ubwo arakimubona ibikuba biramukubuka. Yiyemeza gushaka ukuri kw'impamvu uyu mwana ameze gutya mu rugo nyine kugira ngo ajye kubaza, kandi yari kumubuza ati wambabarira ukareka kunsigana n'uno mwana koko. Gusa umugabo birenga aragenda. Yasubiye muri cya kigo cy'imfubyi, noneho kuri ino shuro kirebe baranze kumuha amakuru, noneho yajyanye karuswa k'udufaranga duke abaza abana bagenzi be bareranwaga. Bamubwira ibintu bitangaje, bamubwira yuko ngo wa mwana atari kiremwa muntu, ngo nta myaka agira cyangwa ngo agire igitsina gukura cyangwa abandi, ahubwo ameze mu y'urukundo rwawe cyangwa ku muntu nubwo yaba yarapfuye. Wese ngo agomba guhura nawe yagombaga kuzahura n'ibibazo bikomeye cyane. Ntabwo ari kubyizera, ariko igihe yasubiye mu rugo yasanze umurambo w'umugore we uryamye hasi. Si wowe utumva akaba mwana wakinishaga amaraso uyu nkaho wagira ngo ni imikino, arimo yikina n'akamodoka nkaho wagira ngo nta cyabaye pe.
umugore yavugaga yuko uyu mwana atari wa mwana aba yabyumvise. Garura uyu mwana, umugore yamwinginze gutya, ariko umugabo amurenga amusigana n'uyu mwana. Ari nabwo cyagiye itajya muri cya kigo cy'imfubyi. Bityo rero kimara kugenda, umugore we yarari kurya ibiryo bye harimo urushinge, ndetse ako kanya ahita yibona ko byanze bikunze byakozwe n'uyu mwana umwicaye imbere uri kureba nk'ushaka kumuhitana n'ubundi. Rero ubwo igihe yarari muri dushe, cya cyana cyatutse hirya kiza kimeze nk'ikigiye kumwataka umugore, ahita yirwanaho afungaho urugi. Naho cya cyana nacyo cyatangira ngo mama wamfunguriye. Wa mwana w'abadopsero utari umuntu w'ikiremwa muntu cya nyacyo, ahubwo akaba ari nk'indorerwamo ya wa mwana wapfuye uyu muryango bari basanzwe bikundira. Yahise neza afata isura ya wa mwana bari basanzwe bafite kera babuze, kandi bivuze yuko iyo umukunda nawe abagukunda. Ariko ya nyamaswa umwana bari we acyumva yuko watangiye kuzanamo ibintu byo kumwanga, ukanya tayari yahinduka idini n'umudayimoni utangira kuguhiga kugira ngo kwivugane. Ndetse maginga Charlie aba yicaye imbere y'umugore wari kwicuza uwo muziranenge uwo wamucitse n'uburyo umugore we yitabye Imana mu bintu by'uburangazi yagize, umva inama umugore yamugiraga. Filime yacu yirangira, Charlie afata wa mwana akamusubiza muri cya kigo cy'imfubyi, aho bagiye bakamufungira hasi muri basement. Ariko Charlie ari kugenda, wa mwana yarongeye ashaka kwihinduranya yisanisha neza nk'aho mwana bari basanzwe bafite. Ariko uyu mugabo nta handi makosa ari bwongere gukora, ndetse agafilime kacu karangirira aha ngaha. Ikindi Chromatiko, iyi ni Kigali Nation. Until next time, peace. Gusa ageze mu rugo yasanze Sheri na mama we bamutegereje, ndetse mu buryo bumutunguye. Sheri we ntabwo agishaka gushyingiranwa nawe, kubera ko aba yamaze kubona yuko nta kindi kintu kimugenza usibye amafaranga. Kuko mu mezi menshi ashize aba yaramwibye amafaranga mu ikofi, mu biro, akiba n'amafaranga ya nyina akajya kwigurira ibintu bihenze. Elizabeth yagiye gusobanura kuko babibona atari byo. Ibi bintu rero bisiga Elizabeth mu ihurizo, kuko usibye inzozi ze zo gushyingirwa n'umukire wazipfuye, ubu none aba ari n'umushomeri. Elizabeth atangiye gushaka akazi mu mezi akurikiraho, ariko kubera ko nta n'impano yindi yagiraga, nta muntu wari kumuha akazi. Bwa nyuma yagabanyije ka gasuzuguro, asubira muri cya kigo yigishagaho cya Junior High School. Umunsi wa mbere akihagera yahuye n'umwanzi we wa kera Amy Square. Bombi bashyushyurana utugambo batukana, ndetse aho ngaho bihita bigaragara yuko babangana bya hatari. Nyuma y'ibi ngibi Elizabeth yagiye mu ishuri azajya yigishamo, aho abanyeshuri babishimiye kongera kumubona, ariko we nta n'icyo babyitayeho. Ndetse uwo munsi nta nubwo abigisha, ahubwo ahita atangira kwirira ibya mu gitondo aho ngaho. Abanyeshuri batangiye kubona ko bashaka kwiga isomo, yahise abacana aka televiziyo, ahubwo atuma birebera agafilme kitwa Stand and Deliver, avuga yuko ngo kazabafasha kuzamura amanota. Uyu mwarimu ari kumumpa kera we. Ayiwe, mu kiruhuko cya saa sita Elizabeth yiyunze n'inshuti bafite yonyine muri icyo kigo yitwa Lynn, ubu ari n'umwarimu mugenzi we. Bombi baganira ku buzima bwabo. Elizabeth ahamubwiye ko ari gupanga kwibagisha amabere kugira ngo azabashe kugira ubwiza, ndetse arebe ko yakurura umuntu w'umukire. Uyu yasaritswe n'amafaranga. Nyuma batwereka umwarimu wa gym mu ishuri witwa Russell, ndetse kuva Elizabeth yagaruka abamukunda bya hatari, ariko umukobwa ntabwo bamwishimira kubera ko aba buri kintu kimwe cyonyine akunda mu mutipe ari cy'amafaranga. Umunsi umwe umutipe w'ibuga yitwa Scott yaje mu ishuri nk'umwarimu uzajya usimbura, ndetse Elizabeth akimara kumenya ko afite agafaranga yatangiye kumwikururaho, ndetse umwanya yabashe guhura nawe yahise yivuga, ndetse anamakinga sure yuko avuga ko ari single. Muri ako kaganiro gato bagiranye, Scott nawe yarirekuye amubwira yuko amaze iminsi atandukanye na Sheri we, ndetse ajya no kumwereka ifoto ya Sheri we. Ariko Elizabeth ayibonye ishyari ryaramwishe kubera ko uwo mukobwa afite amabere manini. Yahise atekereza ko Scott aba yikundira abakobwa bafite amabere manini, noneho yantego yo kujya kwibagisha ahita yihutisha. Mu mashusho akurikiraho Elizabeth yerekeza kwa muganga, aho abashaka kuzuza form yo kuzibagisha, ariko akimara kubona ko bizatwara akayabo k'ibihumbi 9, aho kanya yahise arekera, kuko Elizabeth nubwo yavugaga nta n'amafaranga senkani yari afite kuri konti, ndumva yari afite ubukene nk'ubwanjye. Ubwo abagomba gutegereza. Iryo joro yatangiye guhamagara abashuti bashaka ko bamuremera kugira ngo abone ukuntu yibagisha, gusa bose kubera ukuntu abagira imico mibi bahita bamukupa. Elizabeth abuze uko agira yasubiye kwa Sheri we, amusaba ko agomba kwishyura ibihumbi 9, ariko umutipe nawe aramukata ahita namukupa. Noneho umujinya uriyongera. Igitondo gikurikira mu ishuri Elizabeth aba ari kurya igihe nk'ibisanzwe. Umwe mu banyeshuri aramwegera akamubaza niba ashaka yuko imodoka yazozwa mu gikorwa ishuri ryari riteguye cyo koza amamodoka, ndetse amubwira yuko babishimishije. Elizabeth udashaka kumva ayo magambo, acyumva yuko umwaka ushize bakuriye 6,000 muri icyo gikorwa, yahise noneho agira amatsiko yo kubyumva, ahubwo yatangiye kubaza umwarimu uhagarara icyo gikorwa. Iseseme mwica amenye yuko ari wa mwanzi we Amy. Nubwo harimo utubazo, Elizabeth ntabwo yari bwiteshe ayo mahirwe. Ubwo yahise yerekeza mu biro by'umuyobozi w'ikigo, atangira kukaranga akanyobwa. Igihe umugabo nawe yatangiraga kuyagara, Elizabeth yahise amusaba yuko ariyo yagira umuyobozi wa cya gikorwa aho kuba Amy, ndetse kubw'amahirwe undi yaremeye atabitekerejeho kabiri. Igitondo gikurikiraho Elizabeth yerekeje aho cya gikorwa kiri bubere yambaye utwenda tugufi koko. Ubwo atangira koza imodoka, ari nako yimenaho amazi akaranga akanyobwa. Ibi bitungura abagore bose bari aho,
ariko abagabo babishimiye ibyo bari kubona ku buryo hari n'umupolisi wagonze kubera kugotwa. Ubwo Elizabeth yatangiye gucoresha abagabo bari aho ngaho baka amafaranga y'umurengera ababwira yuko ikigo gikeneye amafaranga menshi kugira ngo gifashe abanyeshuri gutanga ubumenyi, ndetse uwo mugambi uranakunda kuko umunsi ujya kurangira amaze kubona amafaranga $10,000 ndetse Elizabeth atanga 5 mu kigo andi akayabika mu ibanga rikomeye. Amy waje gukemanga ibi bintu n'umujinya yahise ajya mu biro bya principal aho asanga umuyobozi ibereye muri toilette, ndetse nk'ibisanzwe yagize umujinya wo kuba bari kumubwira ibintu kandi ibereye mu bwiherero. Amy atangiye kuvuga ko Elizabeth ari kwiba amafaranga y'ikigo ndetse asaba yuko yahanwa, ariko umuyobozi avuga yuko nta kindi kintu yabikoraho atarabona ikimenyetso ko kimushinja. Umunsi ukurikiyeho ku ishuri habaye igikorwa cy'inama y'ababyeyi, ndetse nk'ibisanzwe ababyeyi benshi baba bateraniye mu ishuri rya Elizabeth kubera ko bose bababajwe n'ukuntu abana babo bigishwa. Bose batangira gusaba Elizabeth ubusobanuro impamvu atagirisha amasomo ahubwo agahora bashyiriramo za filime. Undi nawe mu kubasubiza, erega bavandi ntabwo mwigisha ukuntu nkora akazi, narababwiye. Nyuma inama irangiye, umugabo wari uhangayikishijwe n'uko umwana we ameze yegeye Elizabeth mu ibanga rikomeye amuhereza $100 ngo kugira ngo azajye yita ku mwana we cyane. Ibi bintu bitabihereza igitekerezo cy'ubutubuzi n'umukobwa atangira kugenda areba ababyeyi bose umwe kuri umwe abaka amafaranga abasezeranye yuko abana babo bazabegera by'umwihariko ku buryo biza kurangira Elizabeth ari kuburaho amafaranga $2,000 kugira ngo ajye kwibagisha amabere nk'uko yabipanze. Ku minsi y'icumi yakomeje kuba nyamwigendaho ntacyo yitayeho, atitaye ku banyeshuri, ndetse Elizabeth aza kwanga wa mwarimu wa Jim Russell gusa bajyana akantu k'ubushuti busanzwe. Ku rundi ruhande Amy nawe aba yatangiye gushaka ukuntu wa mutipe w'umukire yamuteta witwa Scott. Bombe baratangiye kuba inshuti bamarana umwanya munini, ibintu biba bisigaye bituma Elizabeth agira n'ishyari. Umunsi umwe yaje kubwirwa n'inshuti ye Lynn ko ishuri bagiye gukora amarushanwa hagati mu barimu, ndetse umwarimu uzatuma abanyeshuri be batsinda n'amanota menshi mu kizami kiba kigiye kuza akaba azatsindira amafaranga $5,000. Akibyumva yahise yemeza kuyatsindira, noneho yiyemeza ko agiye gutangira kwigisha abanyeshuri, ndetse kuva umunsi ukurikiyeho yaje mu ishuri kare ndetse atuma abanyeshuri bafungura ibitabo bariga. Ibintu byanabatunguye, ndetse uwo munsi anabahereza umukoro kugira ngo bajye bigira mu rugo. Noneho uwo munsi ntiyatuma n'umwe uvugana n'undi. Ibi ngibi bimara iminsi abanyeshuri ndetse banatangira gukora neza, gusa n'ubundi ibi ntabwo byari bihagije kugira ngo azatsinde rya rushanwa, kandi ari buraho iminsi mike cyane. Elizabeth ari gushaka ayo mafaranga $5,000 byihutirwa yahise yanzura ko agiye kubikora mu buryo bwe. Iryo joro yambaye mu buryo bushotora amagabo yerekeza mu biro bya Professor witwa Carl ushinzwe kuzategura ibibazo muri cya kizami, ndetse uwo mugambi urakunda. Uwo mutipe ahita atangira kuyagara ndetse bikarangira amutwaye iwe. Igihe yerekeje mu buringa ajya gutegura aho bakorera bwombo, umukobwa nawe amushyira ibinini bisinziza mu kintu yanywaga. Nyuma Carl abinyweye byarangiye yikubise hasi, ndetse umukobwa nawe afatana n'amahirwe ahita yiba ibibazo byari buzabazwe abihereza abanyeshuri be. Icyumweru gikurikiraho ibyavuye muri rya suzuma byarasohotse, ndetse abanyeshuri we batsinda n'amanota ya mbere. Ibintu byatumye ahita atsindira aya mafaranga $5,000. Hamwe n'aya mafaranga noneho yari amaze kubona udufaranga duhagije tukujya kwibagisha. Bityo rero adataye umwanya yahise yerekeza ku bitaro, yahise yerekeza kwa muganga, noneho ajya gufata gahunda. Gusa umunsi ukurikiyeho aza guterwa umujinya no kumenya ko Scott aba asigaye ateretana na Amy, ndetse baba bameze nk'abantu bari mu rukundo rwimbitse. Elizabeth byamuteye umujinya kubera ukuntu umugambi we uba wongeye ukadobywa n'umwanzi we wa kera nk'uko byari bimeze n'ubundi kera. Gusa nawe yanga kuva ku bintu. Icyumweru gikurikiraho ishuri rari rigomba gutwara abanyeshuri bose mu rugendo rwo gutembera, ndetse umuntu ugomba kuba bishinzwe aba ari Scott na Amy. Yafashe ibintu by'imiti aragenda bishyira muri pome, ubundi ayisiga ku imeza ya Amy kubera ukuntu abizwi n'umukobwa akunda za pome, ndetse nk'ibisanzwe Amy yaraje ahita apfa kurumaho atanabaje ahantu yaturutse. Inda zibaho pe. Ubwo mu ijoro isura ye yajemo ibintu by'imituku byareje byatewe na ya miti, ndetse kubera ubwo kugira ngo adakwirakwiza ibyo bintu yanduye, umuyobozi w'ishuri yahise ashyiraho Elizabeth nk'umusimbura muri rwa rugendo. Amashusho akurikiraho Elizabeth yafatiranye amahirwe noneho abasha kwegerana na Scott, ndetse mu ijoro birangira bakoze na bwomba mu ibanga rikomeye. Batwereka ahandi Amy warishwe n'ishyari yatangiye kureba utumenyetso kugira ngo azirukanishe Elizabeth muri iryo shuri. Yagiye mu ishuri rye atangira kureba ibintu biba biri muri tiriwari, ariko tiriwari nyinshi ziba zifunze, bityo Amy akahita ahindura imeza ye n'iya Elizabeth, noneho akabwira umunyamwanda kumena za tiriwari ngo arebe ibirimo, ndetse kubw'amahirwe yahise avumbura bya bibazo Elizabeth aba yaribye wa mugabo utegura ibizami witwa Carl. Nyuma y'ibi ngibi Amy yahise ajya mu biro bya principal amubwira ibyo yabonye byose n'uburyo Elizabeth aba yaratuye agatuma abanyeshuri be batsinda kandi ibibazo yabyibye. Iki gihe noneho umuyobozi yaramwumvise, ariko avuga yuko bashobora kwirukana Elizabeth ari uko wa mutipe utegura ibibazo Carl yemeye ko ibyo ngibyo byabaye. Bityo uwo munsi Amy yagiye gutonganya Carl mu biro bye anamutera ubwoba amusaba kwemera ibyo byose, ndetse aranamubura yuko natabikora azashyira hanze ibintu byose ajya akora mu ibanga rikomeye. Umutipe utarabishaka ariko byarangiye yemeye. Tugiye hirya muri rwa rugendo Elizabeth bari kugira ibihe byiza n'abanyeshuri ku buryo yanafashije umwe mu bana banyuzugwaga amuhereza utiye kugira ngo agaragare nk'umuntu utwika nawe.
igihe Russell yabibonaga byaramushimishije atangira gushimira Elizabeth kuko aba yitaye ku banyeshuri ariko abarimu b'iki kigo Bosco numva badashobotse ariko ubwo yari kumutaka kandi na mwiza niki ikiganiro cyabo cy'urukundo cyaje kurogowa na Amy Wayisuza atangira kwanga Elizabeth kari bumufungisha bidatinze akimara kubyumva Elizabeth yahise yumva ko byari papuro y'ibyo byamaze kubonwa ubwo ahita azana undi mugambi noneho bakigera mu rugo yahise yishyura umutipe w'abana kugira ngo amutwarire agapfunyika kuri Carl ndetse Carl yakiye ka gapfunyika yaragafunguye asangamo amafoto yambaye ubusa Elizabeth yamufoto yamaze gusinzira ubwo umukobwa yatangiye kumusaba kujya kwemera ibintu bitari byo kugira ngo ayo mafoto nawe azayakomeza bitari ibanga ibi bintu byashyize Carl muri situation mbi kuko abakobwa uko ari bombi bose bamuteraga ubwoba gusa nyuma yo kubitekerezaho byarangiye yemeye ibya Elizabeth ndetse aragenda abeshya ko batigeze bahura na rimwe ako kanya Elizabeth nawe yegeye imbere atangira kuvuga yuko mu kigo cyabo habarimo umwarimu uri gukoresha ibiyobyabwenge aho ngaho bihita bigaragara yuko Amy aba yaragiye agahindura table kandi we ataraburaga ibiyobyabwenge uko mu gihe Amy yaragiye areba muri za tiwari zo hejuru izo hasi ntabwo barazifunguye kandi zo zirimo ibiyobyabwenge byinshi kandi nawe mubwe nta makuru afite ikintu kirimo ndetse kubera ibintu Elizabeth abatangaje abapolisi benshi baje ku ishuri batangira gushakashaka ku ishuri igihe bageze kuri ya meza Amy bya biyobyabwenge kuko byarabonywe ndetse ako kanya yahita yihutanwa gufungwa ibi ngibi byahise bishyira iherezo ku ntambara y'aba bombi ndetse amashusho arangira Scott ajya kureba Elizabeth akamusaba ko basohokana amubwira ukuntu abasigaye amukunda gusa bitunguranye umukobwa aramwanga amubwira yuko amaze kugira undi muntu yikundira mu buzima w'umunyabwenge umwitaho kandi w'ibogal ubwo ajya kureba Russell aramusoma pe byahise bigaragara ko batangira urugendo rw'umubano wabo Elizabeth yahise arekana za gahunda zo kujya kwibagisha amabere kubera ko yahise abona yuko atagikeneye gukurura n'ubundi umutipe w'umukire ndetse filime irangira Elizabeth ari gusezeranya yuko agiye kuba umwarimu w'icyitegererezo ndetse akazafasha abanyeshuri be gutsinda n'amanota ya mbere agafilme kacu naho karangiriye tubashimiye ko mwagakurikira njye na Regis Grammatical like share na comment ni inkuru ikomeye kuri channel until next time peace Rebe kudutangiye kugasobanura films.com